kandi cya kabiri ngomba kukwibutsa nongera gukurana na Imana yo mwijuru izajye kuzima nakubwiye ngo ikintu ndi kukwibutsa David uruwanjye nawe uzigera ucica njye nawe turi gutya ibyo ari kwigira uzanaho ibyiri yawe kunguzi nazi ubwoko bwayo umutindi nka ubu musaza njye kuye gukwirana gukundana n'umuntu umukene nkawe ntugire ibindi bintu ukora ukareba urwo gusa hari ibindi bintu bushinzwe gukora hano oya nuko nyene kancise ndagenda hariya kubushaka umutekano ariko nako bundi gute tutanga kubita bundi mwapanga aho muzagirayo mukambwira that's why riga muri inshuti zanjye so when hey sawa biteze sawa wewe meze neza iminsi myinshi ni so thank you urabona ko rumwe mu nasengeraga se kubera uzi ko bundi bandakwera mawe wagiye mawe divine si hariyo boss Aisha mawe ndagusabye karufwe boss yonyisha vani ndamenya wahuye n'iki kibazo ubu none bongeye baguhohoteye David Rowan nakubuje kongera kunikira umugore Sokanga yateguye umunsi ndamutungura Vanessa oh my love hello we where are you oy so hageze ngo kazitari waza inyakire nari ndi gutegura hey neze gute kazi kagenze gute yagenze neza koko Jenny riwe neza nawe nakukumbuye bazi ko akazi kanjye gasigaye nyine mvama numva katinze nshaka kuzongera murebe aho ujya ukora akazi neza nawe oya akazi cyo mva ngomba gukora neza ariko nanone mva nkakora n'ubutesi kandi wanamamagaye n'ubundi twavuganye ndaguhamagara ngakumva ariko ndashaka no kubona basi ukuri okay kambanza nkuzanira icyo kunywa rero ndetse kugenda ndashaka kubanza nkajya koga ubundi tukaganira neza so wabisoje se njye nabisoje umva uhora nkubwira nyine ko mukunda kandi arizwi urukundo ryanjye today I have a gift for you gift yeah okay banza umbwire ubundi bigeze ubona gift nazingahe mu buzima bwawe ni bete ukunda ko zimerera akora zima ndetse gushyiramo amandazi gusa aragerageza ako ntakabataye ivete no uretse nda gift y'Imana iba yaraguhaye nyine so ndashaka kumenyereza ibintu uzajya unahora ubona buri munsi so ntuzigore hano mfite gift hey gift nziza cyane kugira ngo mubwire ko gift idasobanuye ibintu byinshi ushobora kuba ari na ntoya ariko ari gift naguhaye umutima ukunze nubwo ari yasobanura urukundo mukunda kubera ko bino cyane pe ariko gift ikomeye cyane kuruta izindi zose mu rukundo mukunda so akangaka rero ni nk'agatungo ko yabingana kose ko yameze kose kigomba kwibuka gusa ukunda gushimira
I love you too. Thank you so much. So this is your gift. Sinzi gutungurwa cyane ariko nyine mba nishimye cyane kubera ko ari umwe mu bantu bampaye gift. Thank you. It's okay. It's okay. This is true love. Papa yimpaye. Okay. Ubu ntabwo ameze neza. Gusa ibyo ukoze ni ukuri ndabishimiye kandi urukundo rwawe nzarubungabunga nk'uko bikwiye. Thank you so much. Njye nawe tuzakumara. Thank you so much. Ntabwo ndayireba. Oh my God. Yeah. Ngiye kuyambara ndaza kukwereka. It's okay. Machako ya nyama kasumiye ipantaro mba. I want to see you. Thank you. Welcome. Ibi bigiye kuzansaza none. No way, easy. Okay, bureka ngushyire amazi ngo dushire. Thank you so much. Muririmbira avuga ngo ubanza uzamfura we. Ushobora kuba ari njye aririmba. Neza no umukozi wanjye. Okay. Ahantu ndi bubihere pe sinzi ikintu navuga. Icyo nzi ni uko mbabaye. Ntabwo ndi kubona ahantu nahera ko byabaye. Wowe ntumbwire Vani muteze amatwi. Aho nagiye gukora David yari afite umufiyanse. Noneho ntabwo nzi ukuntu ndi bukubwire bino bintu pe. Mbwira ndakumva. Mbwira uko byagenze. David Vani wambwiye koko. David na fiyanse we baratandukanye kubera njyewe. Kubera wowe nyine gute? Ndashaka umbwire batandukanye kubera wowe. Waragiye ugiye guteranya abantu usanze koko Vani? Ntabwo wavuye hano nkubwiye ko ugomba kwitwara neza. Ntabwo nigeze mbateranya, ni ukuri nta kintu ntakoze kugira ngo bagumane. Gusa ntabwo David yamukundaga. David twaheze igihe turanakunda. Vani, hejuru y'amagambo wavuye hano nkubwiye, hejuru y'ukuntu wari uzi ahantu nsize na papa, Vani, waragiye ujya mu by'inkono. Amagambo nakubwiye wayarenzeho. Wanga kumva inama nakugiriye. None dore ibintu byakubayeho. Sinukuri nkunda David. Kandi nawe ndabizi ko nkunda.
tutari ku rwego rumwe gusa ntabwo nabonye ko bidashoboka ibyanjye nawe ibyo byose bimaze kuba nukuri nkubwije ukuri ntabwo dufite nigeze mwemera ngo dukundane nubwo umunsi ko mukunda ariko ntabwo nigeze mvuga ngo dukundane Yanze we rero yaje mu rugo David adahari niwe wakugize gutyo Yanze azanye inshuti ziwe wiceceka ihangane nubwo ibyo byose byakubayeho ariko nanjye ndigaye kuba ntaragukurikirana cyambabaje cyane n'uburyo ntazashobora kukwitaho we na papa kandi aricyo kintu cyari cyarangiye kundeba gutyo wasonje Ndimo numva akaririmbo keza hano. reka mbanze icyayi. reka mbanze neza Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillows and rain, rain, go away. se kuri gutekereza ibintu byinshi byagenze gute Urumva hari igihe mbona urimo kunegurira nyine ibintu byinshi byiza mba naza nkagufasha. nta mpamvu Siko mba mise maga ntari nanatangira kurya. ngaho nyumvira reka nsukire icyayi muri ibi ngibyo Basi mbabarire shyira mu gake kubera ko already namaze guhaga. Yeah, jya uragabanya va nukuri. ndabizi nzira kwishyura mukunze gutegura Mba rekera kabisa pe mbabarira. Ngiye mba numva nta n'ikibazo wategura utategura as long as uri around it's fine. Ntukanabigire ikibazo. Ahubwo buri mbere yuko nikurira basi cyo hano se ubundi no gutegura kubera ko uzajya usanga n'undi umaze guhaza. Sibyo? it's fine Izere ko noneho turi buzangire mu nzu kubera ko no genda hasi ntabwo ntabwo umunsi mba nahongeye no banza umwe ndaza kunywa nyuma basi banza umwe ariko sibyo ndamutse kubanza wahaze waze se wariye kwanda twari kumwe iyo nkubonye umutima wanjye bikaba yeah. So gusa nyine ubwo ntacyo wumvamo fine ngo banza umbwire urabona ko abantu bajya kuvuga ibintu bimwe se babaga bakundana ugasanga ugiye kumbwira ikintu nanjye aricyo natekerezaga nuko njye nawe dukundana nibura umuntu ashimana ariko nanone ntabwo ngomba kwibagirwa cyangwa ahubwo ngenda mba nzajya nagufasha gusa umfasha se kubera iki uri mu kazi kawe nanjye ndi mu kazi ariko amasaha nabonaga ya pause basi nzajya ntekereza kubera ko umusaruro urimo kuboneka ubu ngubu ku kazi kubera wowe iyo ntekereje ko inyuma hari umuntu hari numva umutima wanjye wishimye so nibyo nkora no kuri mashini ahubwo byatuma usubira utari kubitekerezaho neza nibyo nkora kuri mashini mbikora vuba vuba nihuse kubera ko mba nkutekereza so kimwe mu bintu bigaragara ko ngukunda iyo nkurebye mu maso yawe ngewe nibona
Yeah, kandi nawe mu mboni zanjye uribona icyo kimenyetso. Gahongo ingo ndabizi ko ugiye ku ndahera heza ahubwo ngeze kubera ko nshaka njye n'icyayi cyonyine kuko none se usigaye warize ibintu bijyanye no guteka se? Reka nakubwiye ko nzi guteka. Uribuka ubwa mbere ukuntu wambwiraga? Uribuka ukuntu nza ubwa mbere wambwiye? Mva mubwire rero. Oya reka nkwibutse ukuntu wari umbwira. Sibyubahutse ariko ngiye njye narakubwiye ngo ikosa ryawe. Okay. Uzi guteka? Oya mbikubwire neza. Uzi guteka? Hano guteka isuku ibyo nibyo by'ibanze. Nizere ko utajya ujya kuri telefone cyane. Warahamuye wowe. Urumva iyo umuntu aje mu kazi ugomba nyine kumuha amabwiriza n'ibyo agomba kugenderaho. Uzi ukuntu ureba? Uzi ukuntu ndebaga? Nendaga kwirukanka. So ndavuze ngo ndeba nabi. Oya ureba neza cyane. Ureba neza cyane. Gusa nyine mukari ubwibwo bwawe. Oya namba ngira ngo nyine. Mba ngira ngo nyine akazi n'ibyo gukora ukore neza cyane. So gusa thank you so much. Ngiye burira urederega nanahazi. Guteka cyane ahubwo ngira ngo nibyo bintu wanize pe. Ntabwo ari byo neza ariko gusa akanashaka kubwira guteka cyane buriya yabigishaga yarambwiraga umugabo ugomba kuza gutekera neza ariko bakunda kurya ariko sinzi impamvu utakunda kurya. Ivete nawe wanze yikundira kurya arabikunda cyane niyo mpamvu nyine ameze kuriya. Okay, that's nice. Nashaka kwibutsa basi ibintu nka bitatu. I love you so much. Bibaye ubwo bintu magambo icyo cyo nashaka kubwira. Thank you so much. Turi mu kazi bazi ndeye ko. Okay. Love you so much. Okay, kajya gutegura ibyo kurya sibyo? Okay, kazi n'amasuku. Sawa. I love you too, mami. urabibonye ubundi ya nama ni yari yanjye nari mbizi ko biri bukore cyakoze nta busanzwe nibwo tubatekereje akantu karagashaka gusimbuza utwagira ngo yapfuye n'undi bura ntiyapfuye sheri 1 hour arababyutse kandi akeka twasoje gukora ibintu byacu and then tukanigendera ntabimenye ibyo ari byo tudapfira mu rugo rwa musaza wawe ubu uri seriye kari bukamu turabasheri ntago byaba sinjye ushaka guteza ibibazo hano kandi uzi neza uwo ndi gushaka ko ari we niwe ukenewe cyane umva nabona twa polisi zijya gute hazamo bitwe za kuma polisi niba twebyaje ntago natuma rwose si ubwenge cyarize rero ndamukeneye ameze neza nta kibazo na kimwe afite rero dukoze rero ni kugira ngo uzamataza mu cyangwa kazi kuduteje ahubwo urabyumva ati I'm waiting for your plan ubwire nyine buriya dore mbere umuhanzi ubwo zamutumusinzereje kandi abakobwa ndabizi kari mu gikoni naho ugeze kakubona kugira ngo ukomeze dore ko tugiye tugiye kugira tugafate ndibaza ko tuyobora nawe ntabwo wakumva ukuntu nishimiye ibi bintu kweli nabwo ngo nushaka unsabe kumugira gute uzana bita mu cyico look so wakabonye giki siko ndi kurwanira umugabo mu gikoni batwumva nyine mu gikoni umva hari kubera
njyana muri dushe yadishirije muri koridori mu cyumba cyanjye cyumba cyanjye cyari cyumba cyanjye and then hari n'umuntu tumuzirikire tuvuge n'umuntu ubundi umva sheri ndabishoboye bavuga ngo bounce ntabwo ushize namuhaye isomo umva nakubwiye yuko agomba gusubira i Nyanza hano kakahibagirwa utazanahagaruka ahubwo sinzi ushaka kwica umuntu ntabirimo oya tugiye kumudasi sikana ntabwo ndibukurikiza akantu kawe wowe nyizera ibintu yigize sha urareba iki dore nuko kamera amaso gakomera nkaho ese urareba uri muri ibi bintu urareba iki umukobwa w'igikazi bwese utanatekereza umva ugiye kugushika uyu munsi turaguha isomo urareba vai uretse ngo muzi ibyogo byo kwandikira wewe wese muvanga kumva gasoro uyu munsi dore iminsi yose sawe usonge dore n'ubundi bitagiye byo kuyobora kwama twahana yawe byatabaye kumwe twajyane muri duka n'isoni vayo hamwe uzingo umuntu arimo arakwinginga cishwa hano tugende n'isoni ubundi ahangaha tugiye kumukorera injira senye ukadashaka kwinjira cishwa chala shoka kutuzana kumvisha binokwinginze mubari narakubwiye ngo iki narakubwiye amatwi mugira ubwenge rero ngo umuntu arakinisha nariza ukuvuga mu cyaro bwaribonye ziri kwemeza zina tugenda gapfuka n'umuntu bwawe bwakoresheje asara igeze nishe kira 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 rero wumvaga kubona azabweza atatereza none bakoze kurukanira wowe warireba gukabona ukwiye gusaza abantu wanjye kira ahura abanza kururema wumvaga ko bangiye gutyo gusaza Katishora kazi nubana kagifite ubuntu bw'ubushaganga ari isura zitereka uri muri iki umva shyiraho hamwe isuri ari isura zitereka ubuguru ari isura zitereka kabaho nkumishwa aho ngaho hegara ari isura ngongera uvuge samugara David akutabara ufunge n'amazuru nudategeka n'amazuru ndayafunga wow hani isoneka kutisha hasi nta mushaka David we kwawe hani isoni none urabizi ko tunafitanye beef weza danje
Mbega ibintu abantu baribonye ukigahamagara basi David ndakunda ndumva nakunigaho gato yamubukuna kuri bahari ni sawa wow oh my god ziba hanesoni akurikizwa mbaka kadinge tunakarekeye hano ibyo dukoze birahagije inyanza hazi umva ko inyanza bogeze urumva hatuye Kigali ubwenge bw'inyanza butandukanye n'ubwenge bw'Kigali n'ikindi gihe uracyatekereza David okay mu mutwe aracyarimo kwanza sweet yatwa twibagiye aracyarimo urashaka David ngo nuwande ngufuze ngurayo matujye uza mu mutwe siramo twumve neza ese uracyakubwira kamera kanzanizi uzikati yo kuvuga we kadushyira no ku mazuru noneho nayo marigi uratanga ubugabo bwinshi tunakigumana n'ahangaha byo fata ntayo ushaka are wayana wikisi twishima ubuzima twigendere icyo dukora birahagije hani isoni turashade umuntu ushaka David kanguka senye n'usuri muri sinzirizi biki kamuruye kuri n'amasatsi gake leta kanguka vugisha ibyo vugishwa se hani isoni sikashaka kuba agiye uzajya cyo kutambwiye ngo David yaje sente ko numva atakiri kuvuga dore kwibona barebera byinshi by'ukuri birimo birakanya nanjye n'uko ntacyo bawana n'imitwe muhambira agatumva urwamavuza ndabizi yewe ni muzima manza aho uri kuri iryo bere ry'aho ngaho ariko ni muzima wanjye ubu sumva atema yaterebera jishingiye njye nakubwiye ko kwica umuntu ntabirimo hari imbunda ubukubise surabona ari guhumura hari icyuma tumuteye ni muzima wanjye ni imitwe twigende turagaruka gucunga mu kanya bagikate basi byibuze urambonera uyu saka iminota zitanu n'iki ngiki se tugisigaho ave cyeta cika nihorere nk'amahosha nta n'isoni ufite Hello? Yes, babe. Uraho neza? Tumeze neza. Okay. Oh. Okay, wari uhageze. Kigali niko bimeze rwose, niko bimeze. Oh, okay. Njye nari ndi ku kazi, nari nigize akazi kari kambanye kenshi ariko nari ndimo gukora ariko nakuyobora nta kibazo wari wanamusangayo. Urabona okay, urafata umumotari umubwire ko ugiye Kabeza. Urabifata mu mutwe cyangwa se mfite agatelefone byandikemo. Mbwire ko ugiye Kabeza aho bita kuri escalier. Nakugeza aho ngaho urahita ubona agahanda k'igitaka kazamuka muri quartier, ubwo biraba ari iburyo bwawe. Uhita uzamuka urarenga inzu enye hanyuma iya gatanu ku gipangu cya gatanu, mba nibuka neza naho ngaho. Yego none nka bibiri. Yeah. Okay. Murakoze cyane, nanjye reka nkomeze akazi ubwo mwaza kumbwira imigere ariko wariyo nta kibazo.
rwose. abantu bahawe yemwe aba hano hose harakinguye sinagira ngo bagira abazamura iwe iyo muntu wese yabaye ikimwaka byara we yabaye iki kandi yewe munabare yewe muntu yemwe abahano ariko se hano abantu baharimwo kabyaramwe yewe babaye iki arahumeka subu yewe Vanessa kuzi kuno muri salo nta muntu urimo Vanessa None mwuka byaramwe none ndamenye ibyo sanze kwa David ari biki Vanessa Vanessa Haguruka Vanessa ariko ndashaka amazi yo kunywa reka kujya muri salo ihangane tuve hano batangarukana bakanyica ihangane ihangane mbabara umugongo ihangane Stephen aracyahari nta muntu ngewe ndeba hano nta muntu nasanze hano amazi yo ndamenya nyashaka hajya nabonye hari mu gikonira
Fanny ngenda mu mazi ngamusoma Ngera Fanny akusemana ndicaye kandi nirutse ko hari undi muntu abonye hanze uyu wongera ngo yapfuye rwose Yemu yewe yewe nje ntago nzi wabaye ikize byuka niko kumenya kamazi none se ko wari wananiye kubyuka nagukomanza ukanga kumva umeze neza umeze neza ngwino haguruka umeze neza akovane ubu murambwira ngo mwabaye iki koko ku buryo nshobora gusanga urugo rwose rwabaye imiramba icara yewe kanguka umeze neza ngiye kumenya ntabwo ari ngombwa ahubwo ndashaka kumenya mwabaye iki koko kamamagare David magare David mbonye hamana David ntabwo nzi ikintu cyabaye wowe pe ndahashyitse nsanga abantu bose ni imirambo tabara ngwino nabara nta muntu n'umwe ushobora kumva barakambwira ikintu cyabaye hano niko wa mugabo byagenze gute ninde wabakoze gutya habaye none se ninde wagize gutya Vanessa ndabizi Vanessa nabyuka arambwira icyabaye Vanessa chérie Venez